Nyuma rugendo rutari ruto bitiene ku bufatanye na Fondation Gaserseje batangiza amarushanwa yerekeye no gukora karima k'igikoni mu rwego rwo kubona imboga hafi ndetse no kurwanya imirire mibi binyuze mu karima k'igikoni muri iki cyumweru cyanyuma gisoza amarushanwa bitiene yongeye gusura aba baturage bitabira aya marushanwa bayibwira kamaro ka karima k'igikoni ndetse n'imyiteguro gusoza iri rushanwa. Umuntu utabifite akarima k'igikoni arahomba, nanjye ntago nazikundaga ariko kuba twarazihinze nta biryo ntashyiragamo imboga. Nabonye ari ingirakamaro rero akarima k'igikoni ni keza, bagomba kugakora neza kubera yuko habamo intungamubiri, ari abantu bakuru ari abana ntiturware n'amaso. Burya nari mfite amaso yashiriye ariko urabona ko ari meza. Tugarutse ku marushanwa ubu ngubu urabona tugiye kugera ku musozo ntabwo ibihembo urabona uzaba nk'abakandida. Njye ku bwanjye kubera ko nabonaga ari keza mu baturage bino nabo wa mbere, ahandi simbaza ariko njye ugeze ahantu hose nabo wa mbere. Kubaka akarima k'igikoni dushyiramo imbuto zitandukanye, gusa mu bana ni mu gihe cy'impeshyi, ariko imbuto za mbere twari twasaruye ubu twari turi muri gahunda yo kwinaza mu izindi nako harimo imbuto nkeya zisigayemo. Mbere udafite akarima k'igikoni no kuri ubu ngubu ugafite ubuzima butandukanye he? Ubuzima buratandukanye cyane, kabone ko nabanze nko ku bintu bya betrave ariko zaramfashe na nubu muri gahunda n'ubumuga nagize uburwayi nahuye nabwo, ariko zamfashe mu bintu byo gukora amaji nangwa se mu byongera amaraso gutya. Iyo njya ku isoko byari kuba ari ibintu bimenze cyane. Icyo wabwira nk'umuntu udafite akarima k'igikoni kugeza kuri ubu? Icyo nabwira umuntu udafite akarima k'igikoni no kumushishikariza nawe kukagera, kuko ari ingenzi mu buzima, karafasha mu buryo butandukanye, mu mbuto zitandukanye. Kuri ubu ngubu aka karima kanyu k'igikoni urabona kazagera nk'umwanya wa kangahe muri aya marushanwa? Sinava ngo ni uyu mwanya uyu n'uyu, ariko tuzagerageza muri make. Okay. Nitwa Umwiza Line Mama Brian. Witabiriye aya marushanwa y'akarima k'igikoni? Yego. Kuri ubu bigeze he rero witeguye gutera? Ubu bigaragara by'akarima k'igikoni kanjye ndi kwitegura gutera agashyashya. Imboga twaraziriye zirasaza, hariya turi kwitegura kongera gutera izishyashya muri iki gihe, muri iyi sezon sindi nyine zashizemo. Ni icyo wabwira nk'umuntu udafite akarima k'igikoni kugeza ubu ngubu kandi ari umubyeyi afite urugo? Akarima k'igikoni ni ngombwa kuko deja kurya imboga ni ingenzi, noneho iyo ziri fresh uzikura hafi y'urugo ni ibintu biba byoroshye, kandi ukarya imboga wizeye. Rero ntacyo wabinganya gusohoka mu nzu usoroma imboga zawe tujya kuziteka zikiri nziza, kandi wanitayeho uzi aho uzikuye neza. Ntacyo wabinganya, deja bituma bwa bunebwe bwo kuvuga ngo sindi buzibone ziri kure buvaho kuko uzireba hafi, kindi kandi noneho ukanazirya ari nziza. Wangereranyiriza nk'ubuzima wari urimo utaragira akarima k'igikoni kugeza n'ubu gafite mu bintu bigendanye n'imirire? Umva, nakubwira ko ntashobora noneho kubaho ntafite akarima k'igikoni ubu ngubu, ntago nagira nabaho ntafite, kukagira nyine byaramfunguye ku buryo ntashobora kukaresista ubu ngubu, kuko imboga ukuye hafi aho ngaho nuko wenda umutahabaye ariko ziba zinasa neza. Umuntu rero uhaciye n'uhaciye akabona imboga ahitamo na kuri urwo rugo hari ikintu nyine kiyongereyeho. Aya marushanwa mwitabiriye urabona uzajya mu mwanya wa kangahe? Umwanya wo cyane cyane ko nta ni bigize, ariko nari niyizeye kakiri kazima. Murakoze namwe. Kuri ubu ingo nyinshi umunsi ku munsi mu ifunguro ntihaburamo imboga rwatsi, kenshi na kenshi usanga izo mboga ziba zahashwe. Kuri ubu hakaba haravumbuye uburyo bushya budatwara ubutaka bwinshi bugatanga umusaruro uhagije, ubwo buryo bukaba ari akarima k'igikoni.